Mukomeje kudukurikira muri gahunda za Royal TV numwe n'ikiganiro cy'ubuhinzi turi mu karere ka Rusizi mu burengerazuba bw'u Rwanda. Turaganira n'umuhinzi uhinga urutoki rwa kijyambere, aratubwira uburyo ki amaze kwiteza imbere ahinga urutoki. Nge ni Fulgence HAKIZUWERA. Gatera Ejidi ni umuhinzi w'urutoki mu murenge wa Gashungaho mu karere ka Rusizi. Afite urutoki kuri hegitari 5. Ibi yabitangiye mu myaka 15 ishize ubwo yamaraga gusezererwa mu ngabo. Arasobanura aho guhinga urutoki bimaze kumugeza. Nitwa Gatera Ejide, nkaba ntuye mu murenge wa Gashonga, akagari ka Muti, mudugudu wa Kabeza. Nkaba ndi umuhinzi w'urutoki rwa kijyambere. Natangiye mu 2000 maze gusezererwa mu ngabo. Nasezerewe mu ngabo mpita nza ntekereza kunakora umushinga w'ubuhinzi bw'urutoki. Maze kugera kuri hegitari 5. Akaba hegitari 3 zimaze kuvugururwa urutoki rwa kijyambere, ebyiri akaba ari zongeye kongera kuvugurura nazo kugira ngo narwo ruhinduke rwa kijyambere rwari rusanzwe. Natangiye nko ku gice cya hegitari kuko imbuto ntabwo nakunze kuzibona byaramvunnye. Noneho cya gice cya hegitari ntangiriyeho aba aricyo kigenda kimpereza imbuto uko buri mwaka ngenda nongera. Ikintu maze kwigezaho nigishije nohereje umwana kwiga mu Buhinde atari buruse ari njye umwishyurira ku buryo yarangije mu Buhinde byose n'inzu n'injye wayikodeshaga mu Buhinde n'ibyarya no kwishyura ishuri n'indege byose. Yagarutse imyaka 3 irangiye maze kwishyura miliyoni 20. Avuga ko urutoki rugira umweru, hakaba igihe abasarura n'icyo gutegereza rimwe na rimwe, ariko ngo yahembye abakozi ntashobora kujya munsi y'ibihumbi 400 ku kwezi akura muri urutoki. Avuga ko kwita ku rutoki bigora mu ntangiriro, naho ubundi ibindi ngo birikora. Buriya mu rutoki rero hari igihe usarura akaba n'igihe biba utari gusarura. Ubwo ngubwo rero byose ariko ntazi buzubure nk'ibihumbi 400 ku kwezi. Ari n'abakozi b'abahembye, ariko hari igihe nyine noneho utaburi gusarura rutegereje ko rwana ibindi. Urutoki ntabwo rurushya cyane, rurushya mu ntangiriro, ariko iyo utangiye gusarura bwo nyine hanene rurikora. Ariko mu ntangiriro niho birushya kujya kugura amafumbire, amasasiro, naho ubundi ariko iyo umaze gutangira gusarura nta kibazo cyane ubufite. Gatera Ejidi arasobanura uko urutoki rwitabwaho ahereye ku kana gato k'insina kugera ku rukuzi, gusa ngo ugomba kuruba hafi nubwo hari ibyikora ngo rugomba guhora rufite isuku. Yuruteye uracukura icyobo santimetero 80, ugashyiramo ifumbire, noneho ugashyiramo utera akana k'insina gato cyane, ukakitaho rero kugira ngo kazamuke. Imaze kuzamuka imaze hafi nk'amezi 8 urasasira. Ubwo ni ushaka isasiro rero. Noneho insina ikagenda imererwa neza itangiye gusarura. Ntabwo biba bikujyana ibintu byinshi kuko nabyo biba byifitiye isasiro, uzana isasiro rindi ari ryo kongeramo. Ufite imbaraga zo gukora zo kurwitaho kugira ngo rumererwe neza. Hari ukuvanamo ibyatsi byajemo, hari ukugeshura, hari ukugongorera ku buryo nyine haba hahorana isuku. Gatera Ejide, uyu muhinzi w'urutoki wo mu karere ka Rusizi, avuga ko muri urutoki hari ibyagenewe kuribwa n'ibyagenewe kwengwamo. Avuga ko afite akabari ajyanamo urwagwa, izindi ngo akazigurisha
abagiye gukora ubukwe ahamya ko inzoga vana muzikundwa ibi ngibi nibyo kwenga eh harahandi hari hari urundi rw'imitoki by'imineke gusa nibyo nagira ngo mutubwireho ubundi umusaruro mukuramo mubona muwe buryo no kugurisha ibitoki no kwenga inzoga imitobe bigenewe mo ibyo kwenga ndenga na mfite kabare integuro mushinga nyine nashakishije n'uburyo nabona ni soko mfite kabare mu Bugarama ubwo inzoga mvunuye nzijyana Bugarama hakaba ni nabafite amakwe hari inzoga nzanenga nziza cyane zitaba mwamazi hari inzoga y'ibitoki gusa ijerekani nyigurisha 2020 nkunda kubona bakiriya bazo bafite ubukwe ubwo ritirimwe bari igihumbi barazikunda cyane kuko niziriya za kizungu zindi ntibayo bazibonye ntibayemwe ntibanywa izo ngiza kizungu babonye iyo ngiyo ntabwo basinda cyane ni umuntu yihe urugero yibarekira hura mwaka kabari cyangwa gatera ejide uyu muhinzi w'urutoki avuga ko ngo yoruje nabagenzi be kuri izinsina bivuze ko ngo yababiri ikitegererezo mu guhinga urutoki ubu rero nabo ngo basigaye ari abahinzi barwo yemeza kandi ko akoresha buri munsi abakozi batari munsi y'icumi ahemba abaturanyi hafi ya bose bafite imbuto nabo barateye kuko narebye ko ngenye ari ngenye n'ufite ibyo ngibyo igitoki kigaragara nk'iki ngiki mwabonye ko umuturanyi nawe atagifite byaba atari byiza hafi ya bose n'udafite ubushobozi abafite n'insina n'eshanu n'icumi gutyo ariko nawe akaba afite kuri izo nsina kuko benshi nagiye bahamagarira kuzibahera umuntu kugira ngo nabo bashobore kubona kuri icyo cyororo batureberaho ubu ngubu rwose no bafite bamaze kuzibona tumaze kugera abahinzi b'urutoki benshi dutanga akazi na n'ubu ngubu bagiye mu kazi tutanga kazi n'ubundi harimo n'abari hano nabo bakora muri izi ntoki haba abakozi ba buri gihe byibura abakozi 10 bakora buri munsi bari mu munsi kugira ngo bagerageze kubizengurukamo mu minsi yashize wasangaga bamwe mu bahinzi b'urutoki bahatirwa kuruvugurura gatera ijide rumaze guteza imbere avuga ko nta muntu umuhatira kuruvugurura kuko ngo azi inyungu yabyo we ntabwo baguhatira kuvugura urutoki kandi n'umuntu wese nsuye akareba igitoki buryo kingana nawe ahava afasha umugambi wo gutera urutoki ntawe babihatira kuba nta ruganda bafite rutunganya ibikomoka ku rutoki n'indwara ya kirabiranya yibasira urutoki ni zimwe mu mbogamizi umuhinzi w'urutoki gatera ejide abona zimukumiriye uyu muhinzi kandi avuga ko akomeje kuko ngo ataragera aho yifuza kugera bo ingorane dufite ubu ngubu umusaruro wo imbere nabanje guhereza abaturage kugira ngo babone insina kugira ngo umusaruro ube mwinshi muri aka gace ubwo igitekerezo mfite rero umusaruro umaze kuba mwinshi navuga ko twakwishyira hamwe tugakora nk'ishyira hamwe noneho ntitube tukaba twashaka uruganda rutunganya ziriya nzoga neza nicyo gitekerezo cyanjye mfite ariko nuko muri no minsi dufite ikibazo cy'uburwayi bwatangiye kugera ino bw'uburwayi bwitwa kirabiranya bw'urutoki nizo ngorane twumva dufite gusa ariko iyo ntumbero yo nari nyifite abaturage bari bamaze kuzitera ubwo navugaga ngo twakwishyira hamwe cyari gisigaye nuko nabakorere inama tukishyira hamwe kugira ngo turebe uburyo twabona uruganda dutunganya atari ntitugume muri biya bya kuva kera benga kurishye ni imbogamizi ndayibona rwose niyo mpamvu mfite icyo gitekerezo ngomba kwifatikanya ariko n'abandi tugakorishira hamwe kuko ngenyine ntabwo nabishobora oya ntabwo ruhagije ntabwo bihagije rwose bisaba ingufu kwicara ubyitaho ntabwo babihagije kugira ngo bibe byiza no kwicara ubishyiramo ingufu gatera ejide uyu muhinzi w'urutoki ahamye ko rwagutunga waramutse warwitayeho neza ngo nta gushidikanya rwaguteza imbere ngo kuko watema ibitoki bibiri gusa ugakemura utubazo waba ufite ngira ngo nta nubwo nawe urabyirebera ni igihingwa kigomba kugutunga ni igihingwa kigomba gutuma umwana atabura kujya ku ishuri ni igihingwa kigomba gutuma umwana atabura mituweli mbega nta kintu
kirisabwa n'ubuyobozi wagiraho kibazo watema ibitoki bibiri bigakemura ikibazo. Bamwe mu baturage bahawe akazi n'uyu gatera ejide ko gukora muri uru rutoki nabo bahamya ko bafite ibyiringiro byo gutera imbere. Uyu numwe muri abo bakozi bakora buri munsi avuga ko n'abatangiye vuba ngo hari icyo bazigezaho akurikije uko we yatangiye kumukorera nta na kimwe afite. Njye nitwa Nakirutimana Obede kaba ndi umugabo ubyaye gatatu. Naje iwacu ariko ntabwo ari ino. Nturukaho bita ibusozo mu murenge wa Butare. Aho ni iwacu nkomoka. Naje rero nkora imirimo nkakuriya abana baza bafata akazi ko mu rugo ndakora maze kuba umusore nyine mba nihayiteje kuzana umugore mfata inzu ndakodesha maze gukodesha nkajya nkora mpita mfata akazi no kwa bosi ko gukora mu murima nyine gutya tukajya dukora urutoki turuhingira nuko nzana kumukuraho ikibanza mva muri ya kode ikibanza ndacyubaka ubu nkirimo ndi mu nzu yanjye ntabwo ngikodesha bitewe n'uyu musaza nkorera rwose niwe mbikesha ubwo urumva nta namukuye ibintu byinshi cyane tumaranye imyaka igeza nko mu munani dukorana ni buri munsi keretse narwaye cyangwa se nagize intege nkeya ubwo ngubwo nibwo uwo munsi siba ariko iyo ntagize imbaraga nkeya ndakora nk'ubu ngubu impamvu ntakoze niyo mpamvu ubonaga ntari kumwe n'abariya ni uko ndi mu rugo numvaga ntameze neza turakora akaduhemba iminsi itanu ishize ubwo ni icyumweru tubara ubwo rero iyo yampaye imbumbe ngira icyo nayakuramo nguraho icyo kurya nyine ariko nkabona nta kibazo ngize ukuntu tuzakora na hari igihe nanjye nazatera imbere nyine ngize icyo muvanyeho kuko ndi kubyizera niho ariko nabwo ntabwo namwiyomoraho cyane tuzajya tuba turi kumwe kuko n'ubundi ni umubyeyi wanjye ndabihamya rwose ndumva rwose ibyo byose niwe mbikesha ndikumva nta kintu navanye iwacu aho naturutse byose nabitunganyije nabigezeho dukorana n'uyu musaza icyo ndi kumva nta kibazo cyishi yego hari n'abandi baba bari hari nabo bakiri muri kode bitewe n'uko nabo hari nk'abo baturuka nko hirya iyo atari nabo baturuka ariko nabo niza nshidikanya ko hari icyo nabo bamukuraho tu kuko nta muntu umukorera agira ubukene cyane bukabije ahubwo arazamuka akajya imbere ibyo nanjye ndabiteganya kuko mfite ikibanza sindabona umurima ariko umurima nyine ndateganya ko nanjye imana nimpereza ubushobozi nkabona amafaranga nanjye nkagura imirima nanjye ntekereza ko nzamukurikiza rwose. Uyu nawe umaze igihe gito akorera gatera ejide muri uru rutoki ahamya ko ngo hari icyo amutezeho kandi ngo azanamwigiraho. Nanjye nitwa Nibizi Viatori mfite imyaka 23 ndubatse mfite umugore n'abana babiri natangiye hano ndi umusore twakoranye mu kazi ko mu rugo nkora mu rugo mbo igihe kiza kugera nyine mbona ko akazi ko gukora mu rugo kananiye ndavuga ati reka ndebe ubundi buzima nabamwo n'ubundi ntabwo nagiye twarakomeje turakorana aza kumpereza nyine akazi ko gukora mu murima akajya mpemba nyine ku munsi mbo tubana gutyo rero mbonye ari ngombwa nyine nzana umugore ufite umugore n'abana babiri yego ndi muri kode ariko nubwo ndi muri kode ntabwo wenda turamurana n'imyaka irenze itatu ariko mu ntego zanjye mbona wenda bitewe n'amafaranga duhereza mbona ngomba nanjye kuzikura muri kode bidatinze cyane araduhemba nta kibazo dukora ku munsi akaduhemba ku minsi itanu amafaranga nyine akaba wenda hari ikintu yakumarira mbo amafaranga aduhemba arantunga kuko niba yampeye ku wa gatanu ngira icyo nayakoresha wenda niba nubwo nawe narafashe iyo deni nkabasha kuryishyura nta kibazo tugakurana gutyo nyine mbega nkabona ko nta n'ikibazo mbega amafaranga akaba ari cyo wenda duhereza akaba ari cyo atumarira mbo akazi kiwe karakomeza kuko urabona ko buriya ibikorwa afite ntabwo ari bya bikorwa bavuga ngo ni ibikorwa bya homba akazi kiwe mbega karakomeza nta kibazo kandi tuzaguma dukorane nta kibazo kabisa ubuhinzi nanjye nabonye ubushobozi nkabona imirima yo kubukora nanjye nabukora nta kibazo ntabwo twambura kabisa n'umuntu n'umubyeyi wacu mbega dukorana neza tuba tuzi igihe cyo guhemberwaho ariko nabwo ugize akabazo iki gihe kitaragera nticyatuma ataguhereza amafaranga nta kibazo mbega mbo dutangira saa moya tugataha saa munani
nta mvune urabona ko abayiye ari kwigendera ari mu zindi business ziwe twebwe turagenda tugakora tuba dufite amasaha yasaya yagira tukicyura nta kibazo kuri bahumva nta kibazo kubera ko uvuga ati ikibazo nagira cyose cyakemuka bitewe nuko mba ufite umuntu nkorera nizeye kandi nahura n'ikibazo cyose akaba yacyumva akagikemura Gatera Egidi umuhinzi w'urutoki avuga ko ubuhinzi wabwitayeho buguteza imbere umuhinzi ngo si umuntu wabuze icyo akora kuko ngo abantu benshi iyo bageze muri ibi bikorwa bye ngo barabyifuza uyu muhinzi yemeza ko ngo ahabwa inguzanyo n'amabanki akoresheje uru rutoki ubutumwa nahereza abantu b'abahinzi ubuhinzi bw'iki gihe ntabwo ari kimwe na bwa buhinzi bwa kera buhinzi bwa kera aho wageraga bavanga n'umuhinzi ukabona nkaho ari umuntu usuzuguritse ariko ubu ngubu umuhinzi w'iki gihe n'umuhinzi ufite ikintu ashaka kugeraho